Zihute tugende sha. Vayo, vayo. Oh, no, no. Narakubwiye. Kugira ngo ejo bavuze ntibaseze mwana wa mama. Narakubwiye. Ariko Narakubwiye ngo ujye unywa izo ushoboye. None se izi hari uzintwaye? Ni ukubaza, izi ngizi hari uzintwaje, mwana we? Unywa izo ubasha kujera nyama. Ende nyegura tuzamuke tugere. Angezera imbere. Ariko se wowe kandi ariko se wowe. Reka mbanze nkubwire seme. Reka mbanze nicare hasi tuvugane nkure. None se. Nicaye. Banza nduhuke, dore n'urugendo rwari rurerure. None se kuba wicaye kandi? Mwana, mwana, ahantu mvuye ni harehare, komeza kungora rwose nawe. None se? Ajya hari akabazo wambwiye ngo ufite, ngo ushaka kumbwira ngo nkugire inama. Ese ubundi Kandi urabizi ko ibitekerezo byanjye bijya byubaka. Se wagira ibitekerezo? Ewe we. Umaze kunywa inzoga zingana utyo? None se nanyweye uri he harya? Uri igihwerahwere wowe. Wowe. Wasinze. Niwibuka ikibazo ufite. Wowe wasinze. Nazinze iki se mu Igitekerezo. gitondo? Kuva mu gitondo ko twirirwanye, ko aho bagiye hose twajyanye, nasinze iki nigeze nk'uyu munsi? Icyo ni igikoma uri kunywa se? Noneho urumva? Urambaza iki? Noneho ukuntu bimeze rero sasa, uri kunyumva? Mbwira, urabizi ko inama zanjye Urabona zubaka. urabona se? Inzara imeze nabi. Ariko ukubita agati gakeya, inzara yo Turanywa ariko ntiturya. Ubu ngubu turagenda twananiwe, ubu tugiye kwijyana. Barye ndashonje. Rero Nibyo ndi kukubwira. urerwa n'ibiryo uri umwana. Umva se, none se nzacunga? Ibintu Umva se. by'inzara buri kuzana aha, Umva ahubwo nta giciro wasigaranye ngo tugure agatabi. Cya cyonga cyaraye noneho mu rugo, urumva? Igiki? Cya cyonga. Ntabwo nkizi. Twe warabitetse se wangegeraho? Nizanatetse ibyonga, ngewe ndaruka. Cya cyonga shaho tujya mu rugo tukakivugurura, urumva? Icyonga ubwo ni igikira ibyonga. Iracyonga shaka kukivugurura. Ibyonga yewe ndaroga cyangwa? Noneho uretse. Ndetse rero mba namubwira. Reka nkwereke. Noneho Iki? dore ukuntu duhaguruka tuva aha ngaha, dore ukuntu. Uyimazemo se? Enye. Iriya ujugunye? Iriya bayita ikawa. Ujugunye inzoga. Ntabwo agakawa, ntabwo ari inzoga. Haguruka, ndazana ku kakaboko tuzamuke. Iyo ufata Nakubwira. ugakomeza Ufate amaguru. ugafatwa na mpiri. Inzira. Inzira urayibuka igucyura iwanyu. Ukunda. Ukunda yewe, ukunda ngende. Araye. Ariko se jya wihuta dutahe, dore na biriya bintu twaraje hariya, ubwo wasanga byanageze byazanye n'uruhumbu. Cyacyonga. Uca ahangaha. Cyacyonga ariko uzanyica. Yeah. Icupa. Ubwo njyamye nge nkoreka. Urugeze. Amahoro mu mutima wa kuko umukunzi mukumbuye. Ese kuri kusiga sha? Ariko se wowe iyo utambutse tukagenda, wowe uri kugenda useta ibirenge ngenda nkwicaye. Ni inzoga nanyweye cyangwa bebe umeze ute? Sawa. Uje tukagenda wa rupfu. Ndaje sha, ndaje. Rero ka nkubwire. Nawe uri hano n'umuntu. Ugire ngo sinakuburiye. None sumva se, mu rugo ni hano hafi se? Hano hirya. Njyewe rero njyewe umukire, mfite amafaranga menshi. Nuza we! Amafaranga ufite. Njye nkunda amafaranga. Wari upfu ari kuri konti, ikintu ntabwo Njye nkunda amafaranga, nta kintu wambwira nta mafaranga mfite. Amafaranga ari kuri konti. Aya. Ari kuri konti nawe. Ndishakira amafaranga. Noneho ukuntu bigiye kugera, mu rugo ni hano hirya. Hehe? Hariya hirya. Ikintu cyatumye atsinda hano inyuma ra. Wowe. Aze kugarutse. Iyo mubwira ngo uze tugende, wowe nkomeza ukihagararisha ngaha, uri mu biki? Uyu ni uwuhe? Uyu nguyu. Impamvu waje Uyu nguyu wihoresha. turi kumwe. Wigize nk'ikigoryi, iri habarasa ryo uri kuye he? Aya akatugera. Iri shano duhuriye hariya he? Ubundi se ubu ngubu uri kugibwirishwa ubusa, urarifasha iki amafaranga ugira? Njyewe numva nta gahunda mufite, ndigendera. Oya, umva se, oya, ari kukubeshya, by'amafaranga ndayafite. Ngaho rero Ufite nagende. ayahe mafaranga wowe? Ubu ngubu wananiye isosi y'ibisusuri, wangegera ufite amafaranga. Twigendera rero. Tambuka tugende. Ibi nta tujye gushyushya iriya Njye ntabwo. sosi, turebe ko wayivuguruka ukayirangira waba usaba. Oya, seka, ndi kugenda gutya. Uri gushaka umujyana hehe? Ndashaka kumujyana. Ufite iwawe wowe? Ese usi umugabo wanjye tuziranye? Uri guca hano, tugende. Eh, reka tuzamenye hano ubwo tugaruka. Tugende. Reka nkubwire, simpe. Noneho. Simpenzwe, simpenzwe. Bwira iri habara ritahe. Noneho. Okay, ndi kubona nta gahunda ufite, ndigendeye. Noneho. Urakumva, tubone ukuntu dushyushya biriya bisosi, uri kubona ko ubu ngubu byamaze, sinzi. Ndama. Tubone uko turajya muri bwa wa Ndama. muntu wadutumiye, turi ko turajyayo. Ase ndama. Urambaza iki wowe? Uzambanga ntibugeze rya. None reka maze nkubaze. Ishyukira ririboneye ucumye kigenda. Ariko se ubu wari kukiraza he? Uri kubona ahantu amasaha ageze? Wajya uwo mujama, Uri man, kubona ahantu wajya uwo amasaha mujama. ageze, wajya ukizana mu Wajya gitondo uwo usubira mujama. mukirwana ubu mwigendera, ariko Uze. urazana nijoro ukeze. Uzajya urusebya. Umva none. Ndamaze. Niba wumva ugishaka, Ndamaze. ugikurikire nanjye nitahe. Umva nyine. Urambaza. Urabona umuhombeje umwana nari nkeneye gusa. Uriya mwana ntabwo nari mukeneye muri uyu mugoroba. Baza Murara wumve. mu mvu zawe induru. Baza wumve. Wagira ngo narabyaye kandi na nyiri. Noneho rero, dore byeri yanjye Yashinze. Yanjye yashize. Yashize muri nanjye akanoza kanjye ajya babwita n'ubuki bwanjye kashize. Ngenda hariya hirya kwa Cazo. Bacazo. Eh. Ibyo byo myumva.